Mwakongera mukadusubirizaho amashusho. Minisita wa Agriculture uri hano ari he? Ibyo bavuga urabizi? Ikibazo cyabaye kwanza ubanza warayoboye RAB, ni RAB, ni habaye iki kugira ngo, eh? Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ni ikibazo yari avuze kijyanye na azote. Habaye iki? Ikibazo ndakizi, dufite ibyuma bibiri. Habaye iki? Uri gutinda muri birebire. Habaye iki? Ikibazo ni iki? Ntabwo turakizana, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ariko kiri Habaye iki kugira ngo binanirane? Ikibazo ni iki imyaka yose? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni icyuma. Habaye iki kugira ngo icyo cyuma kinanirane cyo kuba gihari? Byarakererewe, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ariko turaje. Byakerejwe n'iki? Twari twagiteganyije mu mushinga dukoranaho na IFAD, ariko gahunda zo kukigura ziri Imyaka ingahe? Hashize umwaka umwe urenga n'igice, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Gusa? Kuri uwo mushinga. Muwutekereje hashize umwaka umwe gusa. Mbere hose, imyaka yindi yose, ntabwo mwize mubitekereza? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turasaba imbabazi. Okay, basi. Turaza kubishyira mu Turaza mbaraga. Okay.